Icyifuzo cyacu. So gukizwa, muzi ko muri ndangakwemera hari aho tugera tukavuga ngo ndemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo, ukomoka ku Mana Data no ku Mana Mwana. Igihe cyose uzajya wumva wazamutswemo n'umunabi, wumva uremerewe muri wowe, cyangwa se wumva ibyifuzo n'irari byagusaritse, fata akanya ko gusubira kenshi gashoboka muri iyi nteruro ngo ndemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo, ndemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo, ndemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo. Uze kuyireka ari uko wumva uruhutse, ari uko wumva amahoro agarutse muri wowe. Kugira ngo umwitozo tutawusiga hano, tugiye gusubira muri iyo nteruro inshuro 10. Ariko ndagira ngo mbabwire ko ngewe natewe ntabwo ari inshuro 10 gusa, kugeza ku 100 cyangwa se ku 150, kugeza numva nduhutse. Bityo rero, ndemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo, Nyagasani utanga ubugingo. Uko ugenda ubisubiramo, niko bwa bugingo bwe bugutaha. Tugiye gusubiramo inshuro 10, twarangiza tugahabwa umugisha usoza, ahasigaye bakaduherekeza bavuga indirimbo yo gusoza iri sengesho. Inshuro 10 rero, ndemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo. Dutangire. Ndemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo, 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 ndemera Roho Mutagatifu Nyagasani utanga ubugingo. Dukomeze cyangwa murabisubiramo bigiye hanze? Ariko bikomeze, uko ugenda ubivuga muzatangazwa n'uko mugeze no ku inshuro 50 uzumva uryohewe, bwa bugingo bwakujemo. Ahasigaye ni ahanyu, nimwinanirwa ntimuzamenye ngo Roho Mutagatifu yabakinguye imiryango kugira ngo Nyagasani utanga ubugingo, ngwino ubumpe kugira ngo nanjye mbone aho mpera nshimira Imana. Twakire umugisha usoza. Nyagasani.